Banyarwanda nshuti n'abakunzi ba Nkubito TV turabashimira cyane kubwo kudukurikirana. Mbere na mbere ndagira ngo nsabe imbabazi z'ukuntu ejo twabagejejeho inkuru itarigeze isobanuka neza. Twari twabonye amakuru yavugaga ko umuhanzi Gogo yapfuye, ariko tukabibabwira tutarabona gihamya ifatika. Uba amakuru yizewe twabonye twese hamwe nuko umuhanzi Gogo Gloriose Musabyimana yitabye Imana ku wa gatatu tariki ya 3 Nzeri umwaka w'ibihumbi 2025 i Kampala muri Uganda. Amakuru yemejwe n'umuyobozi we ndetse n'ibinyamakuru bikomeye byo mu karere. Biravugwa ko yaramaranye igihe uburwayi bw'uburibwe bukomeye cyane bwo kurwara seyizore bituruka ku ndwara ya epilepsy, aho yakunze kugwa kenshi agahita ajyanwa kwa muganga, ariko kuri uwo munsi ntibyamukundiye kakomeza kuba mu buzima. Gogo yari umuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, yamenyekanye cyane mu ndirimbo ye Everyday, ndetse amenyekana mu ndirimbo yakunzwe n'abantu benshi yitwa I Need Blood of Jesus, ndetse n'izindi nyinshi yasize zikomeje gukomeza imitima y'abantu benshi mu Rwanda no hanze yarwo. Gogo Gloriose yavukiye mu Rwanda mu mwaka w'1989 atabarutse afite imyaka 36 y'ubukure. Yari imfubyi kuva mu mwaka w'1994 nyuma y'uko jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda yamutwariye ababyeyi n'abavandimwe. Umubabaro wahindiyemo imbaraga zo kuririmbira Imana, kandi byatumaga benshi bamukunda kubera ubuhamya bwe bw'ubuzima. Gloriose yari afite umutima woroheje, akunze gusenga no gufasha abandi. Nubwo atakiri kumwe natwe mu mubiri, indirimbo ze zizakomeza kutwibutsa gukomeza kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza no kuba hafi y'Imana. Nk'abakunzi ba Nkubito TV turifatanya n'umuryango n'inshuti ze zose muri ibi bihe bigoye byo kuba umuvandimwe Gogo Gloriose, kandi Imana ihe ihumura abamukundaga bose, kandi tumwibuke mu izina ryiza yasifuje. Yari mwisi amutegereje, yigeze areba igihagararo, uranga cyangwa se ubukire, aducungura twese aduhesha agakiza. Shinga mwami ko waduhaye umukiza, badukureho ibyari bituremereye. Shinga mwami ko waduhaye umukiza, waducungure nta kiguzi. Shinga mwami ko waduhaye umukiza, wadukureho ibyari bituremereye. Shinga mwami